guys ndagarutse kuri uyu munsi wa none gahunda nafashe ni ukuzajya mbabwiza ukuri ukuri kushyire ahagaragara mwa bakobwa mwe rero nje kubabwira kuri ino munsi ukifata ngo ngewe ngo ni ngo mfite imyaka inini ngo nteye gutya na gutya gutera ntago ari bwo bwenge bebe umunsi uzatera neza nta bwenge ufite nta kintu uzigezaho ngo ubundi ngo njyewe ngucaka umugabo ufite imodoka ufite inzu ufite iki mwarimu utunze iki mwagiye mwihera mukareba niba mwarimu atunze nawe ubwawe byo utunze ukabona guhera uvuga ngo nshaka umuntu ufite ibinini ese mugira mu mutwe kuko iyo mubutegereje ngo babahereze mutegereje ngo muhoramuteze intoki babahereze mwibwo gukimudashaka gukora wose ubishatse agakagushaka ubifite wabike mwabakobwa mwerewe ukaza ngo ngiye nshaka umuhungu ngo uriseriye ngo nshake umugabo uriseriye utari utarisereye mu mutwe wawe, uhora mu bujagari bw'abahungu uhora wasinze mu kabari n'indabo wasinze ni wowe umuntu w'umukobwa wiyubashye utaha saa saba z'ijoro saa munani z'ijoro warangiza ngo nshake umuhungu uriseriye uzamukorahe kutabaye seriye umuhungu uzamuhorera mu kabari ko atazigira kugira umugore mayibobo yirirwa mu kabari isugu mvajya kugira umugore ashingiye ku iki mugihe mumaze mu itekerezo wowe se njyewe ndi muzima mbere yo gushaka abantu bazima ndi sere mbere yo gushaka abantu bari sere njye iki mbere yo gushaka abantu bafite kuki mutabitekereza itekereza ariko mva gahunda ni yayindi nzayembabwizi ukuri buri munsi wunyanganyange w'intukantuke ujye muri komantere ukora iki ariko nturasetsa zayamabwiza ukuri uzanyanga ikibyimbyo ki bajya bavuga mu kinyarwanda ngo ikibyimbye kimeneka bari mu kimene murasekera duhurire cyate sibyo se